Imana iransanga irambwira ngo ukigera mu bitaro ndiyubahisha kandi ndatanga abana bazima. Mageze Imana irambwira ngo bantu usenge. Rero numviye umwuka ngenda kuko Imana kubwisezerano yari impaye ko ngiye gusengera abantu. Yego. Mageze ndasenga koko Imana ikora imirimo. Yumve ko nyishimye ko yatanze abana bazima nyimara gusenga isengesho. Uko abari ababyeyi barindwi Imana yabahaye abana. Bamwe muri bo barankurikirana cyangwa se turi kumwe. Imana ibaha umugisha kandi Imana ibahe konga no kurya no kunywa byose. Imana ibaha ibyo byose. Ndashimira Imana rero hari Musanze Imana yakoze ibikomeye. Ndayishimira. Ubwo abaganga bamwe baranditse transferi z'ahantu runaka ariko ndashimira Imana ko yiyubahishije ku munota wa nyuma Imana igakora ikigomba gukora. Nukuri ndashimira Imana yankoresheje iby'ubutwari yavugiye muri nge ikorera muri ngewe yihesha icyubahiro. Yanyeretse ko ngendana nayo kandi nkavugana nayo nishimwe. Hanyuma nawe udukurikiye uvuga ngo nkimara gukurikirana iki kiganiro ngifunguriye cyane haboneka impinduka ku buzima bwawe. Iyo umuntu agutabaje Mana ari Rubavu ntabwo umubeshya ngo ugeze Musanze kandi uri Kigali. Ubwiye uvuze ngo uratabaye ubutabaye ibyo twabonaga bidashoboka bigashoboka. Iyo umuntu agutabaje Mana ari Rubavu ntabwo umubeshya ngo ugeze Musanze kandi uri Kigali. Yes, reka tubasuhuze abakunzi ba Concord TV show aho muherereye hose bari mu Rwanda mu ntara enye ndetse mu mujyi wa Kigali. Ari muhanga mwumva ururimi turi kuvuga rw'ikinyarwanda turabasuhuje cyane. Imana y'amahoro nibane namwe kandi baho umugisha. Reka nshimire cyane abantu bakanze subscribe bakadushyigikira twatuko umuryango mugari. Imana rwose ibampera umugisha. Reka ngusabe nawe ugiye kubona iki kiganiro bwo bwa mbere utarayikanda ubundi uze kuyikanda ntacyo bitwaye. Twabasezeranije ko tutazajya tubicisha irungu, tuzajya tubazanira abatumirwa abakozi b'Imana bariho amavuta. Uyu munsi we rero reka muvuge yitwa Mukeshimana Julienne. Yego. Twamenyanye nk'umuhanuzi uhanura cyane kandi ibintu byinshi ntibitinde. Ikindi impano yazihawe ku myaka 13 kugeza ubu ngubu ntago mvuze naka afite ariko arengeje 20 akikoresha impano z'Imana neza pe. Ndi umugabo wo kubihamya. Vuga ngarengeje 25. Yigeze mikoro. Vuga ngaragate 25 guki. Kuzamura. Jire banze usuza abakunzi ba Concord TV show ubundi dutangirize isengesho kugira ngo Imana itiyobore. Abakunzi ba Concord TV ndabashohoje. Mumeze muti. Amahoro y'Imana abane namwe ndabakunda cyane kuko namwe ndabizi ko mu nkunda. Bamwe muri mwe tujya tuganira no tutaraganira ndamukomeje yihangane. Kubw'impamvu runaka yaboneka ariko turi kumwe. Nanjye ndabakunda kandi mukomeze mudushigikire subscribe comment share. Namwe Imana y'amahoro ibahaze kwifuza kwanyu murakoze. Amen. Dusenge. Mana turagushimye. Tugushimiye kuko ugira neza. Wabanye natwe uraturengera. Kuva mu gitondo cya kare benshi bakoze impanuka. Hari n'abamaze kwibagirana. Hari abari gutangirwa amatangazo ku kibazo runaka. Ariko twebwe dukomeje turi bazima no habwa icyubahiro. Ari abadukurikiye nabo babaye mu ruhande rwabo. Birashoboka ko hari umuntu dukurikiye arwaye. Birashoboka ko hari umuntu dukurikiye ari mu manza. Birashoboka ko hari umuntu dukurikiye ari mu bibazo bitandukanye. Abo bose ndabasengeye kugira ngo ijisho ry'imbabazi ryawe ribagereho kuko uri umwami w'abami. Ngaho terana natwe. Tugaye karibu n'ikaze mu mitima yacu ni mu izina rya Yesu. Amen. Jire twa tugukumbuye pe. Nanjye narimba kumbuye. Kandi ikimenyetso kinyereka yuko twa tugukumbuye. Ariko ibyo Imana ikora biradutangaza. Ajya n'indi bakanga. Ntabwo mbizi ariko ndayizi avuga ngo ibyo Imana ikora biradutangaza nta n'uwabimenya uko biri. Ariko icyo nzino kw'ibyo Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora. Ariko icyo nzino kw'ibyo Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora. Mu rugendo ntabwo nabimenya byose ariko nzi ko nzabimenya. Ni kuki turizwa n'ibyago biriho kandi ari byo mu gihe gito. Ni kuki turizwa n'ibyago
kandi ari byo mu gihe gito. Yesu nzi ko ufite amagari ibihumbi, harimo n'ibyo wangeneye. Icyo wamitiye mo nukugira ngo nzagere mu ijuru amahoro. Icyo wamitiye mo nukugira ngo nzagere mu ijuru amahoro. Kandi nk'uko Eliya yajyanywe n'ingoga, nanjye uko niko nzava mu isi. Ubwo ibyago byose bizaba bishize, hariho guhimbaza Imana. Ubwo ibyago byose bizaba bishize, hariho guhimbaza Imana. Ubwizago byose bizaba bishize, hariho guhimbaza Imana. Tuzaba ibihumbi turamye umukiza, tuzamuririmbira twese. Uri Imana ikira nukamuri byose, ubuntu ni namutubwira. Uri Imana ikira nukamuri byose, ubuntu ni namutubwira. Ubu ntegereje kandi nihanganye kuzasobanukirwa byose. Mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mu ijuru. Mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mu ijuru. Mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mu ijuru. Kandi nk'uko Eliya yajyanywe n'ingoga, nanjye uko niko nzava mu isi. Ubwo ibyago byose bizaba bishize, hariho guhimbaza Imana. Ubwo ibyago byose bizaba bishize, hariho guhimbaza Imana. Tuzaba ibihumbi turamye umukiza, tuzamuririmbira twese. Uri Imana ikira nukamuri byose, ubuntu ni namutubwira. Uri Imana ikira nukamuri byose, ubuntu ni namutubwira. Imana ibahe umugisha. Nako ngako rata. Hanyuma mwebwe mudukurikiye mukunda Julienne. Nanjye ndabakunda. Ariko rata muze kumva indirimbo ntimwumve ijwi rya Julienne. Ijwi ryanjye nanjye ndabizi ko atari byiza kubera impamvu, ariko mwumva ijwi. Ntimwumve ijwi ahubwo mwumva indirimbo. Kandi ntabwo Imana yari kumva ibiro bikeya ngo inyime na bazi. Abonye ko mfite ibiro bikeya yangije amabazi, uko biri kose bizemera, mvugira ngo amen. Ubuntu ni inama tugira, atubwira ngo ubu ntegereje kandi nihanganye kuzasobanukirwa byose. Kindi gitero kiratubwira ngo mfite ibyiringiro bifite ubugingo, kuko mfite umugabane hehe mu ijuru.
birashoboka ko muri iyi si utigeze uhabwa umugabane, birashoboka ko mu muryango watigeze uhabwa umugabane, ariko tubwira ngo tuzi neza ko dufite umugabane mu ijuru. Umugabane utahawe n'abavyeyi, umugabane utabonye ku nshuti, umugabane utabonye ku mashuri wize, dufite umugabane hehe mu ijuru. Bishatse kuvuga ngo ku Mana biracyagize gute? Biracyashoboka. Haleluya. Ijambo ryarambwiye ngo naho igiti cyatemwa kirongera kigashibuka. Kabiri nkavuga ngo ikibazo tugira nicyo gifite umugisha wacu. Ibibazo ufite bibitse iki? Umugisha wawe. Ntabwo watabarwa ikibazo utagize, ntabwo wahozwa amarira utarize, ahubwo Imana y'amahoro irakure kukarira, wamara kurira ikazi ikaguhoza. Kubera iki? Ntabwo umubyeyi ashobora guhendenda umwana cyangwa se gucecekesha umwana utarize. Oya, umwana ararira, umubyeyi akamwinginga, akamugurira bombo irindazi, ariko turashimira Imana iducecekesha imbaraga zayo. Nihabwe icyubahiro rata. Dufite ibyiringiro bifite ubugingo. Ibyo Imana ikora biradutangaza, nta n'uwabimenya uko biri. Mpamvu ibyo Imana ikora bidutangaza, wakwibaza ngo ese umuntu yavutse atakora gutagira muri ubu buzima gute? Wakwibaza ngo Julienne bamutwise amezi 9, wakwibaza ngo Julienne yagize umwaka akabangana gutya, ariko nukubera iki? Imana. Julienne nenzanye indirimbo ngo ibyo Imana ikora biradutangaza. Biturutse kuko ubushize twakwanye ikiganiro twagusuye mu rugo Burera. Uyu munsi nawe wadusuye Musanze. None ubushize hari umuntu wamamagaye ari kuvuga ngo ashaka ko umusengera, turi kumwe twitegura ikiganiro. N'uyu munsi uri mu nzira hari umuntu wamamagaye ati wamfasha ukampa nimero ya Julienne. Nkibaza rero ukuntu bita bikubitana tugiye gukorana ikiganiro bikanyobera. Imana ikora biradutangaza. Wamenya yateguye iki se? Ubundi ituzi tutarimenya. Kabiri iyo dutekereje gukora ikintu yibikiza. Nukuri. Iyo utegura iba yamaze gutegura. Iyo utekereza ko ejo uzakora ikibe yakoze. Imana ifite inzira nyinshi. Ibyo Imana ikora rero biradutangaza. Turangije tuba turayiririmbye, indirimbo zo mu gitabo ndazikunda. Nanjye umurimbyi ndamukunda. Jire uhuza indirimbo ute n'ubuhanuzi? Ahubwo mu minsi mike ngiye kuzaba n'umuhanzi. Abakunzi ba Julienne munshigikira nanjye mba umuhanzi. Nza baking bandi bagirimbira inyuma akajwi gatoya. Nanjye ngiye kuzaba umuhanzi. Ese wose uri umuhanzi? Uzi ukuntu undi ndirimbo uririmba? Yihe? Ntabwo ujya ubesha Mana, ntabwo ujya ubesha. Iyo usezeranye urasohoza, ntabwo ujya ubesha. Ntabwo wemerera umuninka umuhihene. Oya. Ntabwo wemerera umunimodoka nyuma umuhigare. Katiririmbe neza. Iravuga ngo ntabwo usezeranye umuninka umuhihene. Oya. Cyangwa umusezeranye imodoka nyuma umuhigare. Oya. Ibyo bikorwa n'abana b'abantu batagira ubuntu, kandi wowe Mana yanjye ugira ubuntu shimwa. Ntabwo ujya ubesha Mana, ntabwo ujya ubesha. Iyo usezeranye urasohoza, ntabwo ujya ubesha. Ujya ubesha Mana, narabibonye. Iyo usezeranye urasohoza, ntabwo ujya ubesha. Iyo umuntu agutabaje Mana ari Rubavu, ntabwo umubesha ngo ugeze Musanze kandi uri Kigali. Oya, ahubwo iyo uvuze ngo uratabaye uba utabaye. Ibyo twabonaga bidashoboka bigashoboka shimwa. Ntabwo ujya ubesha Mana, ntabwo ujya ubesha. Iyo usezeranye urasohoza, ntabwo ujya ubesha. Ntabwo ujya ubesha Mana, narabibonye. Iyo usezeranye urasohoza, ntabwo ujya ubesha. Ntabwo usezeranye umuntu mutuzi Kigali. Oya, nyuma ngo bikuyobere umujyane Nyamagabe. Oya, kandi ntiwamusezeranya kujya muri Amerika, ngo kubona visa biguca ngo umujyane Burundi shimwa. Ntabwo ujya ubesha Mana, ntabwo ujya ubesha. Iyo usezeranye urasohoza, ntabwo ujya ubesha. Ntabwo ujya ubesha Mana, narabibonye. Iyo usezeranye urasohoza, ntabwo ujya ubesha. Jire indirimbo ndayihimbye tariki 15 z'ukwezi kwa 8 2016.
Imana ishimwe umuririmbyi ndamukunda yujuje imyaka icyenda iyo ageze hano ngo ntago wasezeranya umuntu inka ngo umuhihene ndabikunda cyane inganzo yaje iterero atabahanzi natwe turabana teka 12 z'ukwa munani umuntu yarangabiye inka yego pe Imana imaze iminsi iri kubimbwira umwana wanjye ngiye kuguha inka umuntu angabira inka si mubyara wanjye urebye na muri cya gisekuru ni ukuvuga ngo Imana yo mu ijuru yego hari igihe ireba mu gisekuru tuvukamo yareba naho tugeze uyu munsi ikabona nta n'amashuri ufite yakurenge ikarangiza igakoresha itegeko kuri Julienne cyangwa ku wundi muntu runaka ikakubwira ngo agenda ujye kumubera iki ibyishimo kandi birashoboka ko wari umaze igihe kirekire nta byishimo ufite ibona ko n'iyi ndirimbo itari kuzaboneka ngo ifashe abana irangije ngo ntabwo wasezeranya umuntu inka ngo umuhihene yego Imana ifite inzira nyinshi zirenga ibihumbi Julienne nkunda kuvuga ngo nahatari inzira ni mukwayo umuntu angabira inka umva no mu gisekuru cya 7 ubaza ukabona ntaho duhuriye ari ubucuti gusa ndavuga ni Imana ntabwo jubeshya warumaze iminsi ubimbwira ubwo igitero kiba cyaje kugira ngo ntabwo usezeranye umuntu inka ngo umuhihene noneho icyanyuma mvuze ngo ntabwo iyo umuntu kujya muri Amerika kujya bisaba visa kandi uzi ukuntu kubona visa bigora cyane Imana yanjye ati visa nayirukanse naki ngahe niki toneho nyine rero mva visa biragoye ariko ntacyo igira i Burundi hurambuka kuri passport cyangwa se winyarukira ujye namwe muturiye umupaka acyanika kwambuka aramwambukana indangamuntu vuga ngo Imana ntago iburuka ibigenza nukuri hanubwo ijya yiyeranja ahubwo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka iramwemera ndangije rero ubwo ndirimbo mbayihimbye utyo ubwo rero hagira umuntu ngabira ikindi kintu inganziza uzi ko mvugiye ibintu ahubwo nari ngiye kuvuga ngo kuri ya nka bakugabiye ntago irabyara ngo ugabire Julienne abakunzi ba Julienne Concorde TV show yego nta ukunda Julienne ngo byibuze umugabira n'ihene nta ukunda Julienne ngo umugabira nawe ahimba indirimbo ndumva nshaka kuba umuhanzi kabisa ngende kubyiyumvamo nandi kumva shaka ko agira igitangaza Imana inkorera inganzo n'ubundi kongera ngahimba indirimbo nshaka kuba umuhanzi abantu mushigikiye Julienne ko mwakumva ko yaba umuhanzi utitaye kwijwa afite Imana ifite amajwi menshi yararira ihinduye bigakora wowe ukunda Julienne ko Julienne ashaka kuba umuhanzi umufashije iki comment sawa subscribe nakanyenyeri karakora cyane nukuri birakunda uzumuna nkandi akanyenyeri ukunda bayankoreye umunsi cyaka kuba umuhanzi umunsi nabaye umuhanzi tuzavuga Imana n'ubu koko turayivuga ariko shiraho ko kwitwa umuvuga butumwa ukaba umuhanuzi ukaba n'umuhanzi ibitangaza bifite umunwa byivugira cyane abakunzi ba Concorde TV show ari umuntu muhura nge na Julienne twifitiye impano yo guseka nimwumva turi guseka ntibibacumuze sibyo Julienne yarabisengeye igiye kugira ngo abibone hari imyaka myinshi yamaze adaseka nge rero nagiriwe ubuntu urabihabwa nge ndabivukana ndisekera ntabwo rero najya mu kiganiro ngo nze narakaye nubwo ndi nyuma ya kamera tugomba guseka kubera ko nanagahinda kagasirimu kaba hari kubundi tukishima ntagahinda kagasirimu kabaho ko waba boss kose ko waba kose ntagahinda kagasirimu kari ahubwo seka kubera ko guseka bituma mu maso haki yego bikongera ari iminsi yo kubaho Julienne hari ahantu twari guhurira tugiye gusura umuvandimwe ntabwo ndamuvuga si ngombwa yego urangije urabura yo wagiye kurenzi ko turaseka nawe tukamusetsa bigatuma ibibazo afite abyibagirwa narakubuze ndababa narinzi ko turaseka nanjye nari mbyiteguye ariko Imana ifite inzira nyinshi kandi Imana ikora uko ishaka nijoro Imana yanumye ku muntu wari urwaye cyangwa se wari utwite amako njya kumusengera Imana ikagira icyo ikora rero mbona ko kujya gusura umuntu nabonye ibyihutirwa bari byo nkora aravuga ngo byawumvira umwuka gwiza urukundo nta soni uzagira nubona Yesu nanjye numviye umwuka ariko ndashimira Imana ko nahageze Imana ikaduha umwana muzima Oya bivuge neza aho wari ugiye ega tuba tugomba kuvuga ibimenyetso anayiga abantu tuvuga ngo wa mukobwa Imana ibwira ibyawe uhanura ntibitinde utumwa n'Imana yego
nshaka ahantu ngo wasobanure yagutumye hehe wagezeho bigenda. Byari nijoro murumuna wanjye afatwa n'inda. Ariko gufatwa n'inda kwari kugira ngo n'abandi batabara. Hari igihe Imana iteza ikibazo kugira ngo ikemure ikindi cyangwa se igatuma Julienne mu rugendo kugira ngo nawe utabare. Hanyuma ngenda nkugiye gusura murumuna wanjye, iryo joro Imana iransanga irambwira ngo ukigera mu bitaro ndiyubahisha kandi ndatanga abana bazima. Mageze Imana irambwira ngo bantu usenge. Rero numviye umwuka ngenda kuko Imana kubwisezerano yari impaye ko ngiye gusengera abantu. Mageze ndasenga koko Imana ikora imirimo. Yumve ko nyishimye ko yatanze abana bazima nyimara gusenga isengesho. Uko abari ababyeyi barindwi Imana yabahaye abana. Bamwe muri bo barankurikirana cyangwa se turi kumwe. Imana ibaha umugisha kandi Imana ibahe konga no kurya no kunywa byose. Imana ibaha ibyo byose. Ndashimira Imana rero hari Musanze Imana yakoze ibikomeye. Ndayishimira. Ubwo abaganga bamwe baranditse transferi z'ahantu runaka, ariko ndashimira Imana ko yiyubahishije ku munota wa nyuma Imana igakora ikigomba gukora. Nukuri ndashimira Imana yankoresheje iby'ubutwari, yavugiye muri nge, ikorera muri ngewe, yihesha icyubahiro. Yanyeretse ko ngendana nayo kandi nkavugana nayo nishimwe. Hanyuma nawe udukurikiye uvuga ngo nkimara gukurikirana iki kiganiro ngifunguriye cyane haboneka impinduka ku buzima bwanjye. Pascal no kwizera. Amen. Cyane nababaye nkubuze pe. Nanjye narababaye ariko mitanibuka ikimana yavuganye nanjye. Twaragiye tugenda turi abagabo gusa ntaje indirimo. Uziko nanjye nabibonye nkabona mwari abagabo bati kubera iki. Ariko mitanibuka uwo muririmbyi narindirimbye ngo jyo wumvira umwuka. Yego. Ugwiza urukundo. Ntasa nuzagira nubona Yesu. Nukuri. Nanjye nari impari. Ndashoboka ko tujyajyanye mu ruhande rw'umubiri ariko twari turi kumwe. N'ubutumwa duhaye twabugejeje. Nta nisharingire rega, nta shari mfite, nta mutima mubi. Koga ngo abantu bari mu bitaro nabo babohoke. Bari kugira babohoke. Julienne agireyo n'izindi nshuti. Yego. Ariko n'uwo muvandimwe murumuna wanjye nawe arahetse rata. Yego. Natwe twatahanye umwana. Ese ni konsole ni. Oya, byose ko mfite barumuna benshi. Mama yakurikije rya jambo ry'Imana rivuga ngo mubyare mwororokane nk'umusenyi wa he wo kunyanja. Mubyare mwuzuriza. Kandi mwarakuze. Nundirata kandi twarakuze. Nawe ubafite batarakura Imana yabaguhaye iziko bazakura kuko yaravuze ngo ituma batwita n'iyituma babyara nawe bazakura rata natwe twarakuze. Yego. Jire tudaseka cyane ronge nawe nyine twawe tubiziranyeho tukiragiga ijambo ry'Imana. Yego pe. Taza guseka ugasanga ku munota wa gatatu ari nk'iminota 3 isigaye. Weka twumva ijambo ry'Imana ahubwo ndi kugira ngo widagadure pe mu ijambo ry'Imana. Yakumva ijambo ry'Imana. Yego. Ye gusoma Zaburi ya 51 turahera ku murongo Zaburi ya 51. Turasoma umurongo wa 12. Wa 22 kansubiramo mbivuge neza. Tugiye gusoma oya ari Zaburi sorry tugiye gusoma Yesaya ya 51. Turasoma umurongo wa 22. Ambisubiramo kuko mbere nere bivuze nabi. Tugiye gusoma Yesaya ya 51 turasoma ku murongo wa 22. Turagera kuri 23 aho ngaho. Yesaya ibice 51. Yego. Tugiye gusoma Yesaya 51 ire ku murongo wa 22 tugeze ku murongo wa 23 twumva ko Umwami Imana tubwira. Reka tumanze dusenge. Yego. Mana turagushimye. Wabanye natwe subwa mbere subwa kabiri turengera. Turi bazima habwa icyubahiro. Wadutije uyu munsi wawe uduhaye nk'impano. Wemeye ko tujya muri aya materaniro n'ubwoko bwawe budukurikiye. Yemera imbaraga zacu zibura imbaraga zawe ziboneke. Gukora kwacu kubure gukora kwawe kuboneke. Kandi buri muntu wese udukurikiye ubone neza yawe no gutabazwa kwawe. Buri muntu wese udukurikiye umukure muri ntibishoboka umushira muri birashoboka. Ntabwo dusengeye ijambo ahubwo tugengeye umwana wawe ugiye kutubwira ijambo. Ngaho bana natwe tugeye karibu n'ikaze ari mu izina rya Yesu. Amen. Yesaya 51 umurongo wa 21. Yego. Nuko rero noneho umva ibi. Yego. Ye urengana. Nuko rero umva ibi ngibi wewe urengana. Ugasinda utanyoye vino. Umva ibi ngibi wewe mwana w'umuntu cyangwa se muntu wa witeka urengana. Yego. Umva ibyo Uwiteka umwami wawe kandi Imana yawe. Umva ibi wowe urengana ugasinda utanyoye vino. Umva ibi wowe Uwiteka avuganye nawe.
muri uyu munsi cyangwa se kuri iki gicamunsi wowe urengana, birashoboka ko hari ibyakurenganije, birashoboka ko hari akagambane waguyemo ugasinda utanyoye vino. Haleluya, haleluya. Warasinze kubera ibibazo, wabayeho umusinzi bwo mu mutwe kubera ibibazo, ariko umva uko Uwiteka avuganye nawe, aravuze ngo umva ibi ngibi wowe urengana ugasinda utanyoye vino. Dukomeze. Umva ibyo Uwiteka umwami wawe kandi Imana yawe iburana urubanza rw'abantu bayi. Umva ibyo Uwiteka Imana yawe umwami wawe aburana urubanza rw'abantu. Umva ibyo Uwiteka umwami wawe Imana yawe. Yego. Nagavuze ngo ibi ngumva ibi ngibi mubyara wawe cyangwa nyogosenge cyangwa nyokorome, ahubwo aravuze ngo umva ibyo Uwiteka Imana yawe iburana urubanza. Komeza. Dore nkwatsi igikombe cy'ibidandabiranya, dore nkwatsi igikombe cy'ibidandabiranya ari wo mujinya wanjye. Ari cyo gikombe cy'umujinya wanjye ari cyo gikombe cy'umujinya wanjye wari ufite mu ntoki. Reka nkubwire inshuti yanjye, urashoboka ko umaze igihe kirekire ku musozi, umusozi w'ideni, umusozi w'amagambo, umusozi wo kutabyara, umusozi wo gupfusha, ariko Imana ivuganye nawe, iravuze ngo ikwatse igikombe cy'ibidandabiranya ari wo mujinya wawe. Igikombe cy'ibidandabiranya ni ikibazo uhagazemo. Ibidandabiranya n'ibigaragaza ufite byakubujije amahoro, bituma urara udasinziriye, bituma ubona ijoro ribayemo amajoro 3, ariko Uwiteka aravuze ngo ikwatse igikombe cy'ibidandabiranya. Komeza. Ntuzongera kukinywaho ukundi, ntuzongera kukinyweraho ukundi, nubwo hari abakikunywesheje, nubwo hari abakikwinjijemo, ariko Uwiteka nyiribihe aravuze ngo akwatse igikombe cy'ibidandabiranya ari wo mujinya we, ntabwo uzongera kukinyweraho ukundi. Ngishyize mu biganza by'abakurenganyaga, kandi kuri uyu munsi iyari y'amahoro ivuganye nawe ngo igushize mu biganza by'abakurenganije, igishize mu biganza by'abagufasheho ijambo, atayasire zogere dosase, igishize mu biganza by'abaguteza iminsi, igishize mu biganza by'abagusenyeye urugo, igishize mu biganza by'abagushizeho icyangiro. Ikwatse igikombe cy'ibidandabiranya, ntabwo uzongera kukinyweraho ukundi. Mvugira ngo amen. Amen. Ngishyize mu biganza by'abakurenganyaga bakakubwira bati rambarara tukugende hejuru. Ngishyize mu biganza by'abakurenganyije barangiza bakakubwira ngo rambarara tukugende hejuru. Rimwe na rimwe bakakubwira ngo nubwo ubyaye ariko ntabwo uzaheka, rimwe na rimwe bakakubwira ngo nubwo ushatse ariko ntabwo uzabyara. Ngishyize mu biganza by'abagize gute, by'abakurenganije, barangiza bakakubwira ngo ngaho rambarara tukugende hejuru. Nawe ugatega umugongo wawe nk'ubutaka cyangwa nk'inzira y'abagenzi. Nawe uteze umugongo wawe k'ubutaka ndetse uhinduka inzira y'abagenzi. Wahindutse inzira y'umuntu umanuka, uhinduka inzira y'umuntu uzamuka, uhinduka inzira y'umuntu wariye n'utariye, uhinduka inzira y'umuntu wambaye n'utambaye, uhinduka inzira y'umugenzi wari we wese, kubera ikibazo uhagazemo, kubera ubutayu uhagazemo, kubera umusozi uhagazemo, cyatumye buri muntu wese agufataho ijambo bitewe n'uko abibona. Ariko iyara y'amahoro ivuganye nawe ngo ikwatse icyo gikombe cy'ibidandabiranya, ntabwo uzongera kukinyweraho ukundi. Mvugira ngo amen. Ntabwo uzongera guhinduka inzira y'abagenzi, ntabwo uzongera guhira kurambarara ngo bakugende hejuru. Barakugendana rata, bakakurarana, bakakumanukana, bakakuzamukana, ariko iyara y'amahoro iravuze ngo ntabwo ibyo byose wabonye uzongera kubibonesha amaso yawe. Mvugira ngo amen. Amen. Wasoje 3. Yego, 23 rekeraho ngaho. Ariko reka nsubiremo. Jiriye nyemerera aya magambo nyasome yose ucecetse. Yego. Yesaya 51:20. Yasome ncecetse kugira ngo bayumve neza. Nuko rero none humva ibiyewe urengana ugasinda utanyoye vino. Umva ibyo Uwiteka umwami wawe kandi Imana yawe iburana urubanza rw'abantu bayiti. Dore nkwatse igikombe cy'ibidandabiranya ari cyo gikombe cy'umujinya wanjye wari ufite mu ntoki, ntuzongera kukinywaho ukundi. Ariko Mana nyiribihe, ngishyize mu biganza by'abakurenganyaga bakakubwira bati rambarara tukugende hejuru, nawe ugatega umugongo wawe nk'ubutaka cyangwa nk'inzira y'abagenzi. Mvugira cyane amen. Amen. Ikwatse igikombe cy'ibidandabiranya cyari kiri mu biganza byawe. Birashoboka ko hari ufite inyatsi mu biganza byawe,
birashoboka ko hari ibindi wari umaranye igihe kirekire, wari umaze ku musozi w'igisuzugura igihe kirekire, wari umaranye inzara igihe kirekire. Hari igihe umudayimoni aguteza n'icyangiro wasaba n'akazi bakakakwima kandi ushoboye gukora. Hari igihe umudayimoni akugeraho akaguteza inyatsi kandi wari uri gukora bikemera. Ariko iyo ariyo amahoro mvuka ivuganye nawe, iravuze ngo ikwatse igikombe cy'ibidandabiranye, ntabwo uzongera kukinyweraho ukundi, ahubwo igishize mu biganza by'abagize gute, by'abakurenganije. Ngo barangiza bakakubwira ngo ngaho arambarara utega umugongo tugendereho, nawe warangiza ukarambarara ukubarara ku butaka cyangwa ugahinduka inzira nk'iy'abagenzi, umugenzi uwo ari we wese akagufataho ijambo. Ariko iyere y'amahoro ivuganye nawe, ibyo byose wabonye, uwo musozi umaze igihe kirekire, Imana y'amahoro ibaye umuvunjaye ku buzima bwawe. Nyemberera muri aka kanya ugifungura iyi televiziyo, ukimva iki kiganiro, uyihe ibyari bikugoye, nayo iguha amahoro yo mu mutima. Bishatse kuvuga iki? Emerera Imana mu mutima wawe ikubera umuvunjaye ku buzima bwawe. Umaze igihe kirekire winyeganyeza ntibikunde, umaze igihe kirekire wiseganya ukagira ikikujomba ku ruhande, ariko nyemerera, wemerera Imana wa mutwaro wari ukugoye, wa mutwaro wari ukuremereye, ubu Imana nayo iguha amahoro. Hari umuringi wavuze ngo zana agahinda tugature Yesu, abatamuzi bagatura byeri. Zana agahinda tugature Yesu, abatamuzi bari kujya mu bapfumu. Zana agahinda yewe musore uzana agahinda, mukobwa nawe uzana agahinda, n'abatamuzi bari kujya mu bapfumu. Zana agahinda tugature Yesu, abatamuzi bagatura byeri. Zana agahinda. Imana iguha umugisha. Ngaho nyemera nawe ibyo byari bikugoye rata, ntujye kubitura byeri, ntujye kubitura mu bapfumu, ntujye kubitura ahantu runaka, ahubwo nyemerera ubitura Imana ibimuvunjaye kuki, ku buzima bwawe. Imana y'amahoro iduhana umugisha. Amen. Icyo gikombe umaze igihe kirekire, igikombe cy'igisuzuguriro, igikombe cyo kudashaka, igikombe cyo kutabyara, igikombe cy'icyangiro, Imana y'amahoro ikwambuye icyo gikombe. Iravuze ngo ntabwo uzongera kukinyweraho ukundi, igishize mu biganza by'abagizizemo iki, uruhare. Yego. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Ubundi nyuma y'ijambo rikuru, y'umuyobozi yaje umushyitsi mukuru akavuga, yego, ubundi ikindi kinyoro ni amatangazo. Nta zindi komanteri. Natwe tumaze kumva ijambo rya nyiri ijambo, nta kindi ni ugusoza, tugasoza utanga nimero yawe, tukajya gufata ibyacu. Ariko tuvuga ngo iyo usohotse mu materaniro, Imana ikubwiye ko ikwambuye igikombe cy'ibidandabiranye, usohoka uzi neza ko Imana yagukuyeho iki, umwaka. Vuga ngo ni umwaka Imana yadukuyeho. Iyo umaze kumenya ko igukuyeho umwaka, ujya gufata ibyawe by'umugisha. Reka nihute. Bigenze kwa ngo tutiva muri aya materaniro, mwifurije guhura n'ineza y'Imana, mwifurije guhura n'ibisubizo byawe. Mvugira ngo amen. Amen. Julienne, twemeye gutage nimero yawe. Nimero ya Julienne mukunda ni 078 24 55 19 kanyisubiramo ngo ni 078 24 55 19. Murakoze cyane, ndabashimiye kubwo kunkunda kudukurikirana hano kuri Concord TV show. Ano kuri Hinduka official mujye mudukurikirana, aho mujye muhajya mukande subscribe. Iyo niyo channel ya Julienne yitwa Hinduka official, wajyaho ugakanda subscribe ukamushyigikira. Julienne nawe mumushyigikire, ni karibu kandi nanjye ndabakunda. Imana y'amahoro iduhaze ibyiza, kandi buri muntu wese mwifurije no guhura n'igisubizo cye. Imana ibaha umugisha.